Reka twihute cyane Tizakamanga twumve ijambo ry'Imana. Guverinoma Jehova. Dufate Bibiliya zacu Tizatega mabibolo yetu turebe Zaburi 105. Tizaga muri Psalms 105. Ntabwo ariho tuza gutinda cyane. Batisinde kwambiri. Turaza kugira ahandi tuza gutinda cyane. Tizafika pera batizachedwa kwambiri. Turashaka kugira ngo twumve icyatuzanye mu nzu y'Imana. Tufate verse cyatereka mu nyumba ya Jehova. Haleluya. Amen. Psalms 105. Mwahageze Zaburi Mwafika Psalms 115. Psalms 115. 7 8. 115 105. 105. Psalms 105. Twahageze tafika. Harambwiye ngo paluza kuti Uwiteka niwe Mana yacu, ambuye ndi Jehova wacu. Amateka ye ari mu isi yose. Mbiri yake iri cyaro cyose. 8. 8. Yibuka isezerano amakumbuka y'ibangano yose, madezi yose. Yibuka isezerano rye amakumbuka y'ibangano cyake mu isi yose, madezi yose. Ijambo yategetse mawe amene aramurira aryibuka. Ijambo yategetse aryibuka ibihe igihumbi. Mawe amene aramurira makumbuka yose. Amena. Amena. Reka twigire mu gitabo cya Mose. Ahangaha niho tuza gutinda. Tizana mu buku ya Moses. Wese n'umwuka n'umuryango wawe ibyo nzababwira byose mwumvire, kuko kuri Isaka ariho urubyaro ruzatwikirirwa, kandi umuhungu w'uwo muja nawe nzamwinjira ubwoko kuko ari urubyaro rwawe. Aburahamu azinduka kare kare yenda umutsima w'ingunguru wa gihugu irimo amazi. Utinda aho ngaho ngo Aburahamu azinduka kare kare Aburahamu umutsima n'ivumba irimo amazi. Aburahamu anachira kwambiri alitega nsima na wanapiga amazi. Komeza. Abwira Gadi abishyira ku rutugu rwe amuha n'umwana aramusenga. Avayo azera mu butayu bw'i Berisheba. Yamuha ashyiramo amazi arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye amuhaye intera y'aho yarasa umwami, kuko yibwiraga ati mbese kuba umwana wanjye, kuko yibwiraga ati mbese kureba umwana wanjye apfa. Yicara amwerekeye aca hejuru ararira. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu marayika w'Imana ari mu ijuru, ahamagara Hagari aramubaza ati uwanjye Hagari, witinya kuko umwana yumviye ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Haguruka, byutsa umuhungu umufate amaboko, kuko nzakwica ubwoko bukomeye. Imana ihumura amaso abona iriba, aragenda mu mazi yuzuye yakumva ayarambika umuhungu we. Nuko Imana ibana n'uwo muhungu arakura, atura mu butayu, aba umurashi, aba mu butayu bw'i Parani. Nyina amusabira umwegiputa. Amen. Twakire neza ijambo ry'Imana. Pokelelani nyuma ya Jehova. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Ambuye amekezeke. Muri Bibiliya mu buku mu Bible badusomeye amagambo meza aryoshye. Batuwerengera amabwino bavuga ku mugabo Abraham bakamba pali muzibambo Abrahamu. Bavuga ku mugore witwa Sara. Bakaba pali muzimayi Sara. Bavuga ku wundi witwa Hagayi. Bakamala pali wina waitano Hagayi. Barongera bavuga ku bana babiri. Bakamanso pali bana babiri. Ariko batinda kuri Ishimayeli. Bacega pali Ishimayeli. Noneho twongera kumvamwo n'Imana. Kambiranso Jehova. Siyo mazina kumvisera. Sibyo mazina mekamvera. Haleluya. Amena. Muri uyu mwanya palino nthawi niyo tugiye kuganiraho. Nde vaitiza kabisa napo. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Aguye aremekezeke. Muriringi yaravuze ngo data na mama naho banyanga. Kemara kuti tate na mayo barabanyikana. Nge sinzasubira inyuma. Nge sinzakabera kumbuyo. Haleluya. Amena. Umugabo Abrahamu, uzibamba Abrahamu yakoze ikosa rikomeye cyane. Anachita chintu choipa. Nabwira umugabo wese uri mu rusengero hamwe n'ingabo zo mu kibamba leta muri musonkano ngo ntazigere abikora. Asaka chitofauti ameneyo. Kandi nanjye nibwira naye nishirizibuza ikosa yakoze rikomeye oti amenyacita nuko yibagiwe anayibara ko yavuganye n'Uwiteka Imana. Itaraka na Jehova tate. Yumvira umugore Sara. Anamvera muzimayi Sara. Sara ntabwo yigeze guhabwa amasezerano nk'ayo Aburahamu yahawe. Sara sanapasiwa chipangano monga chamera napasiwa Abrahamu. Ariko bati bari bayafatanije beze pamozi. Isezerano rya Aburahamu, chipangano cha Abrahamu yari yarahawe yameneze napasiwa bari ivangamutungo na Sara. The promise ya pamoja na Sara. Imana imukura muri Uri y'Abakaludaya. Pamela ngo amanamuco bakwiriye Kaludaya. Ntabwo yamukuyeyo wenyine. Ahubwo aramucoseka. Yamukoranayo na Sara. Aramucoza pamoja na Sara. Imana imeza. Ambuye kamweresa. Ntabwo yigeze kweza Aburahamu wenyine. Ambuye kaneresa Aburahamu weka. Yamwezeshanyije na Sara. Ambuye aneresa Aburahamu na Sara. Imana yigeze kweza Aburahamu na Setera. Ambuye kaneresa Aburahamu na Setera. Guhaguruka barahagurukanye. Zote hizo wanene pamoja. Ahubwo yejeje Aburahamu na Sara. Aneresa Aburahamu na Sara. Ntabwo Imana yigeze kweza Aburahamu. Ambuye kaneresa Aburahamu na mwene se na baba wake Loti. Ahubwo yejeje Aburahamu na Sara. Ambuye aneresa Aburahamu na Sara. Niyo mpamvu isezerano ryari ivangamutungo ry'abantu babiri. Yesu Kristo chipangano cha Sara babiri. Ivangamutungo ry'abantu bane. And the promise of babiri sio Imana ishimwe cyane. Ambuye aremekezeke. Noneho Rero bageze i Kanani. Bamwe banafika Kanani. Imana Ambuye yamubwira ngo Aburahamu anamwambia Mungu kuti nawe kandi nzabana nawe. Wanaweza kanga pamoja nani. Nzaguhindura ubwoko bukomeye. Ndakagucira ubugingo bw'amahanga. Azagutwitirirwa. Cyaro cyose Ziraba sokuruza w'amahanga. Zizabashira abantu bose. Haleluya. Amena. Amahanga yose azaguherwa n'umugisha. Bati bose bazakadazira kuri wewe. Muri we no muri iryo sezerano Chipangano hicho. hari harimo Sara. Penze Sara. Igihe kiragera Anafika. Imana ihindura Aburahamu izina. Ambuye anacira Abrahamu izina. Kuko icyo gihe kera yitwaga Aburahamu. Kugareza Abrahamu. Ntabwo yihinduriye Aburahamu izina. Saracira Abrahamu izina. Aburahamu Wabita Abrahamu. yibagirwe Sara. Kuko ikana Sara. Sara nawe yitwaga Sara. Sara ndetse na Sara. Imana ihindura nawe izina ryawe. Ambuye anamucira izina ya Sara. Nawe imuhindurira izina. Anacira izina. Anagara Sara. Haleluya. Amena. Uyu munsi Imana nawe ikubatize. Rero ambaye akucira izina. Imana yongere ikubatize. Ambaye akubatiza nso. Imana ishimwe. Ambaye aremekezeke. Yahagurutse yitwa Aburahamu. Anaimanisha ni Abrahamu. Agendana na se yitwa Aburahamu. Anaenda kwa mtoto wa ni Abrahamu. Ise arapfa yitwa Aburahamu. Sasa akamwona ni Abrahamu. Yitwa Anaenda na mtu naye kimzeke Abrahamu. Agendana na Loti yitwa Aburahamu. Anaimanisha ni Abrahamu. Akora ibyo akora byose yitwa Anaita Aburahamu. zote anayechita ni Abrahamu. Igihe kiragera Afrika. Yitwa Aburahamu. Anaitwa Abrahamu. Umugore we yitwa Sara. Mkazi wake anaitwa Sara. Ubu ntitukivuga Aburahamu. Abasikika nga Abrahamu. Turavuga Aburahamu. Kama Abrahamu. Kuko babatijwe. Kivuga wanabatiziwa. Imana avuye Imana iguhindurira. Avuye kutulia mazina. Imana imaze kukugira ukomeye. Avuye ngavuka ngomba. Kugeza n'izina ryawe. Izina lako lima kuligira. Izina. Kukigira zina. Hari abantu benshi cyane Imana ihindura. Waziri wameweza kuchinga mazina. Umeona? Nawe Imana iguhindurira. Nawe wamba kukigira zina. Yesu nashimwe. Avuye ndekese. Nanjye yampinduriye. Nawe kukigira zina. Avuze ngo umukozi w'Imana akabadilika pole kutoka Daniel. Haleluya. Umeona? Ntabwo nitwaga Daniel. Sio tena Daniel. Ntabwo nitwaga umukozi w'Imana. Sio tena kapora Jehova. Habyarimana gusa. Sio tena chabu Habyarimana. Daniel abakozi b'Imana. Daniel kapora Jehova. Bahamagara Habyarimana ni bakeya. Hapana Habyarimana ni neno. Haleluya. Umeona? Nawe Imana iguhindurira amazina. Nawe ambaye kukigira mazina. Mushimye Uwiteka. Kwa Jehova anakitaka. Hindura amazina. Kukigira mazina. Nawe shima Imana. Nawe alikuwa Jehova. Ukura hahandi. Na kutoka pale. Kukigira zina. Imana ishimwe. Ambaye Umukristo. Kama Mkristo. Haleluya. Umeona? Noneho Rero uyu mugabo n'uyu mugore umuzibambara musumayi bagendana igihe kirekire cyane. Banenda pamoja kawe tari hafi imyaka 68 about about 68 years batarabona umwana. Bakalibopeza mwana. Ariko igihe Imana yamuhamagaraga bati pale Jehova metane yari yaramubwiye ko izamugira ubwoko bukomeye. Yega muga kwitaza kaza mu kigango wamba amahanga yose azamuherwa nk'umugisha. Yega na uza kwitibozo bakavuga badase muri yega azamugira ishyanga rikomeye. Kwitiba bakagera abandiri. Haleluya. Amena. Aburahamu yumva aranezerewe. Aburahamu aranga gukondera. Aravuga ngo ko Imana ivuganye nanjye ikaba igiye kuzangira ubwoko bukomeye. Ariko kuki ambaye akora nene ndakagera kuboza. Ubu ngubu ngiye kubyara. Kikaremotani akazabara. Yitaba yishimye cyane. Anaitana mukondera kuko ntiyamubwiye ngo nzaguha ubutunzi. Sasa anamuza kuza kupata kuma ngo nzakugira ubwoko. Anamuza kuki ndaka mutunga po mwamba. Ubutunzi bukomeye cyane n'ubwoko. Chuma cyarimba ni mutundu. Ubutunzi bukomeye cyane. Chuma cyarimba ni mutundu. Kugira aho uri kumkara kamere uri kandi ukaba haba ufite fiye. Yonkara ko kondera. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Ambaye mutezeke. Imana duhana umugisha. Ambaye tudese pamozi. Wifuze kugira aho uba. Ufunisise na kumkara na kumkara. Pablo guhindurirwa ubwoko. Kuki tugiye mutundu. Wifuze guhindurirwa izina. Ukingirwe izina. Imukura muri Uriya Bakarudaya. Ambora mucoza muri Uriya Bakarudaya. Yari umukarudaya. Wenza ku Karudaya. Imukurayo. Ambora mucoza hapo. Imujyana muri Kanani. Imutega Kanani. Imana ishimwe. Ambora mutezeke. Imuhindurira igihugu. Ukingira kandi. Yabonaga aho ngaho. Wenza kuri pamere hapo. Azahamuhindurira ushaka kumuhindura. Ambasa akamuchinga mbere yo azahamuhera umwana. Kuko akamutasa kamwe umwana kure. Umwana kure. Abizi imbaraga. Akagana mpamvu. Atare abare bakarambiri. Abwire kose bagare bandi bonga sande kumanzi. Akiri mu bigirwamana bya Setero. Akari kupenda kumuzina. Yara wese. Wamese nabara yose. Yagombaga kumwica. Sema kumiri guturaja. Bishoboka ko nawe kandi ko atagombaga kubivamo. Sema sana chokera. Aramubwira ngo va. Anamuza guchoka. Enda. Amina. Amena. Sara rero. Sara. Aza kureba aritegereza. Ananda risisa. Areba imyaka bagezemo. Abonetse zaka zamere nazo. Kuri za 90. About 90. 80 n'ingahe? 85. 80 n'ingahe gutyo? 85. Yegera umugabo. Anabwa pafuno muzibambo. Kandi yegereye umugabo hari ijambo yari amaze kuvuga. Anasenda kwa muzibambo mchiparimawe yananda kamba. Yabwiye Aburahamu Imana. Aloza Aburahamu Jehova. Ngo uzampa umugisha ute? Uzakandaisha bwanji. Ku ibyanjye bizarebwa n'abanyamahanga. Izongo zakabyona abadokina. Umugisha w'amatungo ndawufite. Ndaisha vosunga ninayo. Yewe n'amazahabu Aburahamu yari ayafite. Na ibintu byose uraje nako Aburahamu. Aramubwira ngo Eliyazari. Aramubwira ngo Eliyazari. Ko ariwe mbona uzaza ibyanjye. None kuki nawe unaweza kajavanga n'abana biwe. N'abana bake. Sara nawe arakagoma Iramurya cyane. Yanamubaba. Nijoro yegera umugabo. Usiku anakenda muzibambo. Amubwira ngo mugabo mwiza. Anamuga tu muzibambo kondedwa. Reka tuganire. Siyansi kambisane. Bagirana ikiganiro. Banankara okambisana. Aramubwira ngo harya. Anamuza kuti. Ubwo twari muri Egiputa. Abateze kuri Egypti. Umwami wa Egiputa. Kuba kuri Egypti. Yaduhaye umwana w'umukobwa. Tukaze mwana mukashana. Uwo mwana w'umukobwa. Uwo mwana mukashana. Ntabwo tukiri kumwe kugeza amajwi Abazi. Ntabwo afite imico myiza. Kanya kumisango kabwino. Bituma ubona afite imyitwarire myiza. Sana kanya kabwino. Bonga mwana anakundo bwino. Abana wari wumva ukuregera. Pamwe pamoja kulibaona kama boyika. Umugabo ati baramuduhaye. Muzibambo aramatwara tupasa. None se urashaka kuvuga iki? Ukankaruka cyane. Icyo nshaka nkubwire. Karaceka kwizere. Uriya mwana w'umukobwa. Uza mwana mukashana. Yamutumye aragenda. Ngaramutima amahenda. Uza mwana mukashana. Yamubwiye ngo ndananiwe genda usasire arasasa. Ngaramunga ukinarenda kaenzika mwenzika. Aragenda kumva nta mbaraga nta ndinda. Ayonda kagona ni mbere sababu ile kagona pamoja ya vina. Azi gutera umupira n'imwe. Azi pasa kutuma mosquito mazaramo mosquito. Njye nabonye nta kintu. Ninaona kutu kabisa kutoka kwa mto. Ukinona urashaka kuvuga iki? Ukankaruka cyane. Aramubwira uti mureke ndakubwira. Aramuza kuti araseka kwizana. Ko numvise igirana n'Imana ikiganiro. Namba ukabisana na Jehova. Kandi nayo ikaba yakubwiye ko Rero avuga kuza kuri uzaba ku rukiki rwawe. Ukamenya gace kariwe. Ari we tuzaragwa ibyawe. Rero tuza kapata vofu. Kandi ukamureba imyaka igeze. Ariyo nazaka kabini nazo. Nanjye ukamureba imyaka ngeze. Nayo nazaka kabini nazo. Urabona Ubona kuki nkiri umugore wo kubyara. Ikabije ayobara. Mukecuru. Era bishingira mbuya. Njye ndashaje. Ndio nakota. Nawe urashaje. Nayo nakota. Ariko wowe nubwo ushaje. Ati niyo nakota. Hari ibyiringiro. Ibyiringiro. Yuko wakwegera umwana w'umukobwa. Kuki nganeleza mwana mukashana. Wamara kumwegera. Bakamya gafupi. Akakubyarira umwana w'umuhungu. Akakubonye mwana mamuga. Akazaba ari wowe ubyara. Yo nanga pasiyo za. Kipanga koza n'umwana. Wanze kugashwite. Ujya mwana akamubwira. Akabona. Mwumva cyangwa ntimwumva? Ni sesa abashinzwe sesa. Haleluya. Amena. Aburahamu asanga iyo nama Abraham arapeza ya advice. ariyo kwizerwa. Kuki ni advice ya nzeri? Sara Aburahamu aramubwira ngo none urabigenza ute? Abraham aramubwira ko ibyo cyane. Aramubwira ngo wabyemeye cyangwa ntubyemeye? Aramubwira ko turavomere turavomere. Uti ndabyemeye umugore mwiza. Navomera muzima yo kongerwa. Ako kanya Immediately Sara ahinduka nyirabukwe anankara apongozi wa Aburahamu. wa Abrahamu. Mwana Manimbo sesa. ako kanya Sara ahinduka nyirabukwe wa Aburahamu. Amene aposa anasanga apongozi wa Abrahamu. Aragendera Sara Hagayi. Sara aragenda yegera Hagayi. Sara nenda kwenda pamoja na Hagai. Aramubwira ngo umukobwa wawe Aramuza kuti mwana wangu mkashana. hari icyo nshaka ko tuganira. Kalichameleta kabisane. Kandi icyo nshaka ko tuganira Ameza uti kabisane. gihereza agaciro cyane. Uchiremekeze. N'abakurebye ndakwitegereza. Inakwenganisisa. Nsanga uri umwana mwiza. Inakweza kuti mwana wa gwino. Numva ko nta wundi wakorera umubyeyi Wala kuti kurba wina wa mlenga nkare kore. uretse njyewe. Komandine. Numva kandi ko nta wundi nakunda cyane. Kurba wina ni gakonde manini. Ere mshindine. Kandi nta wundi mujyanama ufite uretse njyewe. Kurba nizazina ngo anangwa nizazidine. None icyo nkubwira ni ucyumva. Chamene ni kunzani gasesani. Urabona iriya nzu iri hariya? Urabona nyumba nini paja? Urabona ubwiza bwayo? Urabona ubwino wa nyumba? Genda usase mu cyumba. Enda uyanzike. Numara gusasa Kasijanzika. ubwo uhagume. Unkaririre. Aburahamu arahamusanga. Aburahamu azamuteza. Icyo akubwira ugikore. Cyameza kwibwa cyita. Haleluya. Amen. Ako kanya kamere hapo Sara yari nyina yenda amari bose bahagaye. Nibuke ko atakiri nyirabuja. Ni ukuvuga ko Sara yanze cite. Ntakibaye nyina noneho. Zana nkaranso amayate abaye marene. Ankara marene. Kuko abigishije bamupimisa uburyo basasa uburyo bagomba gufata umugabo neza. Mwamene bakuru bakenya mu kigambo bwiwe. Uburyo baryamye. Na mwamene bakuru bagenera. Abaye marene. Ankara marene. Haleluya. Amen. Sara yari umuntu ukomeye cyane kuri Hagayi. Sara yenze wabwira kuri Hagayi. Icya mbere yari nyirabuja. Namba wane the boss wake. Icya kabiri abaye nyina. Namba 9 amayirase. Akabaye nde. Namba 9 Hagayi. Abaye nde marene. Ankara marene. Murumva ko ari umuntu ukomeye. Ibyo ukiri bomba cyane. Kabiri. Arangije gusasa after kwanzika abwira nyirabuja uti mama anaweza wabosi wake kuja mai narangije nasiza. Abakobwa se ndi ba marene ntibazibita ba mama. Ba marene se bayitanye amai. Mama narangije. Amai nasiriza. Noneho rero nufate agacuma tengani boto imbakara k'umutobe nende katara mwenze juice imbakara k'amazi nende katara mwenze mazi nimba icyo gihe baranywaga inzagwa rumba nende kuri hotel kanebe aramubwira ngo ashyira ku musozi anamuza kurya kuri kapire ufate n'ibyo kurya ukenera ko kurya ujyane aho ngaho muri icyo cyumba utereke kuri iyo rume noneho uzeho naza kuza aho amakabwera musangire mugere pamozi. Haleluya. Amen. Kandi musangire waranze kubisengera uyambere kubisekerera uti ndabikora papa mama ati ndagushamaye. Arangije arabikora after anabicita ku mugoroba mu mazuro Aburahamu atahutse. Aburahamu kabona komboka yinjira mu cyumba arangena mu rumu. Sara aramubwira ngo hoya ni hariya kwagutegura. Sara aramuza ko kiri papa konzeranye. Aragenda ajya mu cyumba bamutegura. Anaenda mu rumu aramukonzeranye kuko ngubwira wumva ntavunika wowe uzamena nzero Sara baganiriye yarabyumvaga cyane. Abenza nakabisane ndana ndesesa muri icyo kiganiro mu makami pokabisana havuyemo umugore n'umugabo pokabisana munaza muzibamba muzimana kwirwa umugore n'umugabo akitenda muzimana muzibamba aza kuvamo umwana arabona chuka mwana umwana amwita Ishimayeli mwana anaitwa Ishimayeli. Haleluya. Mwana Yesu amwira amakosa Aburahamu aba arayakoze ayakoreshejwe n'umugore. Aburahamu arangera mu 43 mukazi ndana munama. Haleluya. Imana iramureba iramwitegereza ambuye aramwena iramwihorera iravuga iti pole sana ambuye namuza kuti sorry ariko bachi kuko ari inyembabazi chifukwa ambuye wachisomo iravuga ngo icyo nagambiriye no kugikora nzajya ambuye akamaukamena nakunyuka aho ngaho niho basomye muri Zaburi ndetse n'abariya mubuka sanzi ya 105 umurongo wa 8 ngo yibuke isezerano arakumva ikipangano Imana niyo irisasira ambaye mama vyansikira akarworosa ndio mama ikipangano akaba ari nayo izarworosa ndio agura yakakivukura ikaribyutsa rikajya ku mugaragaro ikipangano bonekera abantu bose bakaribona abantu bose bazibona. Bukeye rero kunacha Imana iravuga ngo ngiye gusohoza isezerano Abrahamu baguti ngasta ikipangano cyane kama Abrahamu niba Abrahamu yari yatonganye na Sara ntumbaze ngo Abrahamu ingana yambaye na Sara usarifusa kuko hari ahantu abagabo batatu bamusanze hariya hirya nikwamira abagabo batatu baramuteza yicaye ngo mu giti cy'umuratemu ni sharikari mu nyarimo cy'umutengo Sara nawe yari hariya hirya Sara naye pasali tena we yicaye mu muryango w'inzu isharikari pakati pado. Ntawavugisha undi. Palibe amene zokambisana mzake. Aburahamu agiye kubonabona habonetse abagabo batatu. Apo akaona kuti babera abazibambo batatu. Ababonye Aburahamu yakundaga kwakira abantu. Pamene wana Aburahamu nzokonda rangira abarenga. Arabahamagara. Anabaitana. Karibu karibu karibu. Ati berani berani. Mujya mukunda kwakira abakiriya. Muzikunda rangira abarembo. Nabareke. Areza anakwenda pafupi. Bagira mu kiganiro. Anatoa kabisa. Umugisha dariso. Amen. Amena. Muri gasesa. Muri gasesa Jehova. Haleluya. Baravuga uti nta kibazo. Barakamba kuchipa befito. Arihuta anakamanga abwira abagaragu anauza akaporo mundebere cya kimasa cyiza. Ati nisakire n'ingombe ya bwite. Kimasa cyiza bakiza. Wowe nene zopa kujya. Mukice mutaye. Kandi muhita mugiteka vuba. Era mutike mwamusanga. Ngo yenda inyama z'icyo kimasa. Anafunga inyama z'ingombe izo. Imihoro. Anatega amasiteki. Amasore. Anatega amasiteki. Ngo yatekesha amata. Anapikisa anazina nyingi. Uko niko guteka kwa mbere kwabaye. Kupika kose kose parate. Aburahamu Abrahamu naye anazipikira. Kuko abagaragu bagomba kuzitekesha amazi. Akapoza bagapiga amanzi. Aya zari ziryoshye. Ize ende nyama y'imvuna. Nabo bazibonye. Na bebe payana na nyama hiyo. Bazibonye. Payana ziona umuhumuro wazo. Sensi. Umwuka wera uratangira urakora. Muzimu wera n'abasenza. Amena. Mutamuka. Muzimu wera n'abasenza. Jehova zinagora. Icyabaga kiratangira. Tuzakugarukaho. Tuzakugerera. Umugore wawe Sara. Ubuzima bwake Sara. Umwana w'umuntu. Mana ishimwe. Ariko biza gushoboka. Bakizira ko bisika. Biza kugira ute? Biza ko bisika. Biza kugira ute? Biza ko bisika. Umunsi birashoboka. Biza ko bisika. Umunsi birashoboka. Biza ko bisika. Sara akakubyara. Sara anaboro papa. Umva rero aho tuzasekera Aburahamu abagabo. Ndetse sasa tutakasekera Aburahamu azibambo. Nitugira amahirwe hakazabaho umwiherero w'abagabo tukagana chance tukangare ko Aburahamu kabaza ko tumanya azibambo. Aburahamu tuzamuseka. Aburahamu tuzamuseka. Ariko ntabwo tuzamuseka nk'umuntu w'ahandi. Tuzakamuseka nk'umuntu wo kwina. Tuzamuseka nk'umubyeyi wacu. Tuzakamuseka agakoro. Aho ngaho niho ugiye kumva. Ndetse abuza mbesesa. Haleluya. Amena. Aburahamu anezererwa n'Imana kuko isezerano risohoye. Yakonewe na Jehova twapangana tafika. Kandi yongera kuvuga ngo ndi umugabo nanjye. Anakaba kuti ariko ngira muzibambo. Umugabo ufite abana babiri. Ni abana babiri bamuna. Sara nawe agira umunezero mwinshi. Sara nawe agira umunezero mwinshi. Nuko noneho kuki atabyariwe ku bibero byiwe. Sara kwa mbere pake. Ahubwo abyaye abara. Kandi abyaye umwana w'umuhungu. Abara mwana mamuna. Uwo mwana bamwita Isaka. Uwo mwana anaitwa Isaka. Bukeye mu gitondo amekunacha kuseni. Ishimayeli abona Sara ari gusimbagiza. Ishimayeli anaona Sara ni anyamuraka mwana. Araseka. Anaseka. Amaze guseka after kuseka Sara arabyumva. Sara anamvera. Abyumvise areba umusetse asanga ni Ishimayeli. Pamene namvera naona wamene museka anapea kuti ni Ishimaeli. Kaba karabaye rero. Inakhala ni vuto. Aho ngaho niho kubwinje kukubwira kuzagira ute. Apo ndeko ariko kufanya. Aganirira na Aburahamu. Ndeko ariko kabisa na Aburahamu. Ndeko na Musa. Akaba igiterane cy'abagabo ongera kwa Diaz Bamboleka. Yifata nk'ikirahure cy'igikombe cya plastique. Anazitenga mu kapu ya plastique. Abona ra kanaseka nawe ubonye ijambo ryo kuseka. Wapeza mawe leo ambeliseka. Mureke mu kanya ndakwereka. Ndeko zani kwa mbele. Wowe ndeko ndakwenda leo. Yeye nawe kuja Ahita yinjira mu nzu. Anaingia mu nyumba. Areba Aburahamu. Anaenda na Aburahamu. Amubwira ushobora kureba niba ngicoka wewe. Ndavuga noneho se ni ibiki uti ni chanja stika. Kuko dufite umunezero. Ejo chikondorero. Ni chanja cha stika. Ni iki kibaye. Ufite umunezero. Huna chikondorero. Kuko mu maso yawe haje wika ni chanja stika. Unaona? Sohoka. Choka. Ibyo wanzanye. Zanine ni kera. Ibyo wanzanye ni kera. Kinaro. Ati Ndavuga akaba kutukamira. Ishimaeli. Hagayi. Nta n'umwe nkeneye. Aliye kamalo. Ariko Iminota. Nakuko sana minutes. Mu gihe Aburahamu atekereza kumusubiza. Amira bwana akakuganiza payanka. Imana ireba urugamba rugiye kuhabera. Ambaye nanga na ikonda meza nkarapo. Imana ireba iki? Ambaye nanga na chani. Urugamba rugiye kuhabera. Ambaye nanga shika kamera hapo. Imana ihita ihamagara Aburahamu iri mu ijuru. Ambaye rekana Aburahamu akumamba. Iramubwira ngo ibyo Sara akubwiye. Ambaye nawe Aburahamu kuti zamene Sara za kuza. Nonaha amene hapa bikore. Bichite. Nonaha bikore. Amene hapa bichite. Bikore. Bichite. Aburahamu igikorwa kiri yakoze. Aburahamu zirashita narachita. Ntabwo yigeze gutekereza ko ari umutunzi. Saraganiza kuti wachuma. Muri ako karere kuruta abandi bose. Amene hapa abantu bose. Ahubwo yabikoranye umujinya n'uburakari bwinshi cyane. Anabizi yashifikisha. Nuko Sara yamubwiye ngo ntagire n'akantu na gato y'ubuhere. Asara saraganiza kubiza mbaga byose. Imana yamubwiye iti ntubahereze ninde Ambuye nawe saraganiza kubiza mbaga byose. Ahubwo baramubwiye ngo arabiza kuki gira vuba kama usanga basezere baende mu bukunzi bwa Aburahamu yari afite. Bacuma cyo nsabeze na cy'Aburahamu. Harimo abamuza rero mupasa. Harimo na ntacyo rero mupasa. Ntabwo yafashe igiseke ngo acyuzuze ifu y'ingano. Harimo na kiri cyose cyamere mupasa. Nibuze bafate n'amavuta ya nibuze angana na litiro. Urabona kuvuga abafite uruhande rita. Amuhereza ababwira ngo bizabatunga wenda icyumweru. Uko gupasa biza gutuma mu bwaka jawani. Imana izabikora ibindi. Abeza akagira shayina. Ahubwo yafashe imvumba y'amazi. Aratenga amazi. Arangije afata. Aho aratenga. Niba umutsima. Na hafi ya sima. Arababwira ngo hogi mugende. Arabaza kuki amaponi. Muri ubwo mubabaro n'ako gahinda. Aburahamu ateye Hagari. Sasa bazize muri Aburahamu apata Hagari. Tugaruke kuri Hagari. Tugaruke kuri Hagari. Mbese Hagari yari afite ikihe cyaha? Hagari yagera kiyo mwanzi. Niwe wishingiye Aburahamu. Yone nayirira Aburahamu. Niwe wafashe Aburahamu ku ngufu. Yone nagwira Aburahamu akazi. Ishimayeli we yari afite ikihe cyaha? Ishimayeli yagera kiyo mwanzi. Amena. Nubwo warenganijwe nawe uruhare wifiteho wowe. Oyo nesho zori tagatamu. Imana nyir'ingabo. Watambie Jehova. Nubwo bakwishe. Erega nagutwaya. Bakwirukana bakavuga ngo ntuzongere. Nakubwiza wiza kabuganso. Bagatuma Yesu akwirukana. Warenga. Yashoboraga kumwigisha ikibazo cyose, ariko hari Imana, hari Jehova. Aburahamu yirukanye Hagari, aratisha Hagari, kubirukana yarabajugunye, kubatisha yaratwaya, kandi ahantu yarabajugunye nabo n'abatwaya ni mu butayu, ni bwizazi, ni mu butayu, ni bwizazi, ahantu hakaboneka n'ibyatsi, hari isoko z'amahuzu, ahantu hakaboneka amazi, isoko z'amazi, mu butayu habamo iki? Izuba, mu bwizazi bw'abakozi b'akazuba, harimo umucamo, bwizazi ibisambu, harimo amabuye, bwizazi imyara, harimo inyamaswa, bwizazi inyama zo gusanga, kandi inyamaswa nazo, inyama nazo hari ihaba, hari n'izita, ariko hari Uwiteka, Jehova tatse, hari Jehova, hari Jehova, hari Jehova. Haleluya, amen. Mu kugenda kwabo paulendo wao bagiye bose bafite agahinda, barenda bose nshobora manzunzo, mama yari afite agahinda, mwana nshobora manzunzo, na nyina afite agahinda, amari nashobora manzunzo. Haleluya, amen. Ntacyo kuvuga bafite, barari gucarankura. Wa mutima urarangira, igatsina nasira y'amazi yajya amazi ararangira, nayo nasira. Umwana yicwa n'inyota, mwana arakorana na njota, na nyina yicwa n'iki? Amari yake arakorana na njota. Ntabwo umwana ari we wicwa n'inyota gusa, mwana si we wasaba njota urume bibyara, kuko nyina nawe ntabwo yari akoze mu giti cyangwa mu ibuye. Amari yake yarakize ko ngo ndabara mu kitenge, nawe yagize inyota n'iza. Amari yake arakorana njota arabyara, kuko kumuterura biramunanira, kumunyamura amari yake arakanjira, biramunanira, papa arakanjira, arananirwa kandi areba nanjye arabyara. Umwana ari kurira, mwana arira, aramufata amurambika aha ngaha, anamutenga anamufata samoya kwa mbali, amaze kumurambika aho ngaho, anamufata pasi, nawe aramwitaza, nawe anaenda katariko, agira ute? Anaenda katariko, umwana ararira, mwana ararira, umwana ararira, mwana ararira, Hagayi nawe ararira, Hagayi nawe ararira, Hagayi nawe ararira, Hagayi nawe ararira, umwana ararira, mwana ararira, hari uburyo abana barira bagaseka n'amaguru, umwana abana bamarira, mwana ararira, guseka amaguru biranga, kunyanga bisana birakanga, arahogora, Yesu naenda, Hagayi nawe ararira, Hagayi nawe ararira. Imana iri mu ijuru, ambuya kumwamba. Haleluya, amena. Turafite Imana, kina Jehova, turafite Imana iri kumwe na, kina Jehova pamoja na Ife, turafite Imana, turafite Imana iri kumwe natwe, ufite Imana iri na Jehova, ufite Imana iri na Jehova, ina Jehova wote na kitangazo, ina Jehova nawe kwa nani, ina Jehova ina Jehova anapatikana, agiye kumva, anazera, anazera voice, ngo Hagayi barayikije, Hagayi nzajya arareba, anaenda nisisa, anaenda nisisa, nichose sika Hagayi akebuka ku mwana, anangala kari mwana, hakugira ngo abone umwana, ese abone mwana, abona amazi, anaona amazi, anaona hakugira ngo abone umwana, ese abone amarira, abona ubuzima, anaona raisi, amazi ni ubuzima, ayiwowe, barapfuye, ni urwego rw'ubona, yandananiwe, ubwiza bw'ubuzima, cyangwa abona kurakora, ariko umwana baretse, aho ariko. Ntiyabonye umwana, anaona mwana, yabonye amazi, anaona manzi, kandi ntiyabonye ikidende, anaona riva, yabonye iriba, anaona papa manzi anachoka, amazi anachoka, manzi anachoka. Gira barira kurira, uzabori abasekurira, gira barira uzabori abasekurira. Gutabarwa kurabonetse, kandi kurateseka. Gutabarwa kurabonetse, kandi kurateseka. Gutabarwa kurabonetse, kandi kurateseka. Urarwaye, sindra bwenge ndwara, humura nkarucete, hari amazi, hari manzi, hari ubuzima, hari moyo, hari moyo, hari imibereho, hari life, hari ho gukira, hari gukora. Urakennye, udasohoka, humura nkaracete. Hari umutabazi, hari uwatangiza, hari umurengezi, hari uwatangiza, hari Imana, hari Jehova. Yesu nashimwe agoremekezeke. Baje kubwira Aburahamu ngo niwice umwana na nyina. Kiva Jehova sabaza Aburahamu kugira yamaye bake na mwana. Yaramubwiye ngo sezerera icyo Sara akubwiye. Ambona muza kugira iyi irayire kamere cy'abuza ukora cyane kuga Sara ndetse cita. Ikindi cyantanga kira kire kabisa Aburahamu nk'umuntu w'umugabo, Aburahamu aje mu kibambo, ntabwo yigeze sana asubiza amaso inyuma, saragoze neza kumuyo ajye kureba niba aenda angare kuti Hagari na Ishimayeli, kuti Hagari na Ishimayeli bakibaho, kuti bakaripo, cyangwa niba Oramedi kuti baramurira. Ntabwo yigeze gutuma intumwa sana tuma batuma abaza niba afuze kuti baba baramenye inzira ibajyana inzira y'abapereka, ahubwo yari yicariye aratuza, arazikarira arakeye. Haleluya! Ariko Imana ntiyatuje, bati Jehova zanjye yarayirukanye, Imana baraperekeza. Bavuga gute? Barayirukanye, Imana irabaherekeza. Imana kamubaze ka Jehova, ambia neno kwa sababu pao. Niyo mpamvu uvuga ngo nzakujya imbere. Igihe kivuga arazira kuti ndakaga pasiporo. Hagira utari bwino, pagare bwino. Aringanije ipasio bwino. Akakubwira ngo ntamenagura izo ngingo. Ndakubwira gapfanya. Ihindura ry'icyuma nzabicamo kabana. Kandi Imana ni Jehova. Na Isaac. Ntabwo bari bari mu masezerano yabo, siyo mu kipangano cyabo. Basezerano ariko kuko Imana ari umubyeyi, ikigo Jehova ni koro, ikirebera kure n'umutsima, abacenga amavuta no abacenga shima umwami wo yamikira Jehova kumwamba ntanzi ibyo mushimisha mukira ntabwo swara yezomba n'amasura ntari bayara yezomba ananikoresa tumushime tumwamikire tumushime tumwamikire tumwamikire tumwamikire. Imana uhora. Okumoni yaya. Idata wa twese mwiza. Twese bose wabwino. Azi intege zacu. Aziba kusohoka kwacu. Nuko aratukuyaho. Amatubwira. Aturinde Satani. Ukatusunge. Uhimbaze imbabazi. Kikambe kisomo chake. Uhimbaze imbabazi. Kikambe kisomo chake. Uhimbaze imbabazi. Kisomo chake. Zitaraturindeka. Kisomo chake kanachirika ni yaya. Nubwo Abrahamu akatuzi. Ora Abrahamu sati zima. Nubwo Abrahamu akagize ute? Ora Abrahamu sati zima. Isiraheli ngitu. Isiraheli ziba. Mbaraga ni wowe data. Ndiye twese. Wabangahe. Ni sawa Abrahamu kandi akaba na papa wacu. Twese Abrahamu wese ni papa wacu. Ni data w'Abrahamu. Ni twese Abrahamu. Ni data. Nanjye ni twese. Wa Isaka akaba data wa Isiraheli. Ni twese Akaba data wa ande wa Hagari. Ni twese Hagari. Noneho ni data wacu. Ni data ni data wacu. Ni twese. Ni twese. Ni twese. Dufite ibyiringiro bitadukoze Tuba twese tukazana yacu. Ari data. Kuko ni twese. Yuko ari papa. Kuko ni twese. Yuko ari Imana yacu. Jehova wacu. Yuko ari Imana. Kuko ni Jehova. Ekiranga niba. Hari zose. Yuko ari Imana iguha umurage. Yambira amasangano. Hari abantu baje muri iki gihugu bafite igishoro. Hari abantu barabana mu kandi bishobora kato. Muri bene wacu. Muri Ndaresha inama. Hari n'abandi bahagurutse nka Daniel. Kuri bene abana imamu nka Daniel. Tudafite icyo dufite na gito. Insitiri diretor kari kose. Haleluya. Amen. Bahagurutse nka Yakobo. Bale imamu nka James. Twahagurutse nka nde? Kire imamu nka James. Tuhaguruka nka nde? Kire imamu nka Ismaili. Haleluya. Amen. Ariko tugeze aha ngaha turafika. Tukiri kwibaza Kari kujifunza matizankarira. Bahita batubwira uti uretse no gutarasa uyu mujyi n'Uburayi burahari. Baracuza wowe ufite n'uburyo uzabaho bakubwiye Uburayi. Uribe na kabiri bakuza gukira Uburayi burahari. Kuki kubazungu kuriko. Uti kandi Imana yarabimbwiye. Ego kuki ambwira neza. Amen. Amen. Uti reka data. Ati yawe yawe. Uretse n'ibyo ngibyo. Ushaka ivo. Hari n'ubucuruzi. Hari nakugurisa. Uti ubucuruzi burahari. Tuzabare uri iriya soko ni iyande. Ati jasho turendani. Iriya yindi nayo. Jasho turendani. Iriya yose ni iyande. Iteze nendani. Uturiye yatangiriye kuki? Oti janandira katawa alambira nikapiga kutumbua. Akabangana afite utoya ntabwo afite iriya ahubwo yarubatse. Anyamanga rumanga. Uteka data ntabwo yubatse ahubwo afite ifamu. Sana nonge ndavama intayo. Uteka data ntabwo afite ifamu ahubwo azavanye muri Amerika. Sana kawe nemere zama kuyuke. Tujya zangazanga. Sinaenda zangazanga. Bapfukama. Kinagwaja. Uwiteka nyir'ingabo mwanyuma. Jehova tacho kumamba. Warambye aho nzakandagira hose. Yaruza hose nzakajya yarapanga. None nduburiye amaso yanjye ku musozi. Yesu anakwenda nawe. Ageze zangazanga. Akaba zangazanga. Abantu bakwanjye nta handi kure. Anishenga akagutera yewe. Ni parime. Uvuye ziravuze. Unaongea ambuya Uwiteka Imana yawe. Vile Jehova wako. Yakankara none. Yakugaruriye. Yakujesa. Yakwambitse. Yakubarika. Sio kapeka. Yakupasanyu. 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 Yakuposa. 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 Iwanyu mutarashiririye rimwe. Ero kwale sibwo gusumya la imbwa. Wari kuza na motoka. Utirimbe. Akucharirane. Utazongera Ayabale zakabozo rukamu. Uryamye ugiye kuba wumviye Uri kuona voice. None turiho. Turiho. Abajazanye barahombye bamwe banareta drama banaboka. Ntabwo tubishimyeho ko nawe tugomba tujya tubasengera. Tugomba utarazanye nabo wamere sarabona wanumbe akariko. Ntabwo ari Imana irera ku gishoro, Imana irera ku nkunga zacu. Niba ufite n'igishoro wizanye ntubwire Imana ngo iki gishoro ntacyo cyamara. Nibwire icyo gihe gutera inkunga ambaza gusapota ari nta wundi muntu ubikoze. Barimo gutumira ni Jehova yeka. Uhuye n'umuntu ubona aguhaye mozo uyinywaho wumva ngo iraryoshye. Tabura kora muturamo mozo ndira kutimba kabini. Undi nawe aguhereza kanshi wumva iraryoshye. Wina aguhaga kanshi ndira kutimba kabini. Bukeye baguha Red Bull. Acha barabaza utangira kwinjira mu masezerano. Unaona mupangano. Ubutumwa benshi y'ibihumbi bingahe sha uziwa kunywa drink yegura mu Red Bull. Ubuzima bwawe nafanza kunywa byawe yako na sukari kusonde pesa. Bukeye urya kawunga unaacha unaanza kurya simu urya na bukabuka unaanza kurya mbuga na sausage inkoko z'imyeru n'iz'imikara n'iz'inkuku na rero kila zote zirarya hose kurya. Ubu ngubu urya ubureti umajya mayegi benshi twari kuzapfa tutazi wambirise tukamwarira yozuwa kugira amajya mayegi. Iyo kandi turashoje rero kasiriza. Saa n'igice ariko habayeho amasaha atangaza turengeje iminota 8. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Ambwira Mekezeke. Ese Imana urayumva cyangwa ntuyumva? Umvera mpamvu za Jehova. Imana iri hano cyangwa ntayo? Ambwira ari pano paride. Haleluya. Amen. Aya magambo ngewe Daniel, aya mawe ni Daniel Habyarimana, ntabwo nayakura mu kanwa kanjye ngo bikunde. Sibinga cyose mu kanwa kanjye sibinga kwa isiki. Abanzi bazi ko Daniel ari umuhanuzi ujya mu ndimi, babonize bazi ko Daniel ni muneneri otigabana njya mu matanzi. Mfite imyaka 50 ni na 50 years. Cyagihe rero cyo kwikunkumura sinkibishoboye. Jadeo zikunkumura nareko kwalisa. Wumvise? Bamvise sa. Cyagihe cyo kwikunkumura sinkibishoboye. Ujya ntayo zikunkumura sima kwalisa hapa. Murumva ko imitsi itangiye kwikunja. Nizipe inambo benda. Ahubwo ni igihe cyo guhanura mu ijambo. Ntawe nemerera mu mawe. Mamere kinemerera mu mawe. Genda usengere muri iri jambo. Ndani usengere muri aya mawe. Wabyumvise? Wambese sa. Uzagaruka uje gushima Imana. Uzakagura ikagura n'ikira Jehova. Kandi nanjye ngiye kubigisengeramo. Inayi nzakwemera muri aya mawe. Uzagaruka uje uzakagura ikagura n'ikira. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amena. Kuko nta buhanuzi buruta ijambo ry'Imana. Ariko nene rero muri Jehova. Tugiye gusenga. Tuzakwemera. Izina ry'Umwami wacu.